Muraho karibumu gihugu cya Misiri muri Egypt abakinnyi nababwiraga yuko twishimiye yuko baje gukinira muri igihugu cya Misiri kandi ko tubari inyuma tubashyigikiye kandi ko intsinzi yabo ari intsinzi y'igihugu cyacu ari intsinzi y'abanyarwanda y'abafana ba peri muri rusange kandi ko ejo twese tuzaturi inyuma yayo kandi urebye ukuntu umukino w'i Kigali wagenze biduha icyizere ko ejo nibatanga ibyo bafite byose bagakina neza tuzabona intsinzi ibyo nabwiraga iki gihugu cya Egypte ntago kirimo abanyarwanda benshi turi bake kirango twese turi nk'ijana na 142 abenshi n'abanyeshuri bari kure ya Cairo hari abari za Alexandria na hirya no hino mu gihugu ariko abari hano twese tuzaba duhari ejo tuzaba turi kumwe ku mupira dufana ikipe yacu ya PFC icya mbere ni ukubashimira ko bagaragarije abakinnyi babo ikipe yabo urukundo no kugaragaza yuko bakunda umukino w'umupira w'amaguru icyo nabwira rero abo bafana baje ndetse n'abataje nuko ikipe yabo aho yajya gukinira hose bakwiye kuri yo bwabaga bakayiherekeza bakayishyigikira kuko iyo abakinnyi bakina babona bafite n'abashyigikira bibatera umurava akenshi bikavamo n'intsinzi rero baje no kubashimira ariko no guhamagarira n'abandi bataje ubutaha aho APR zajya gukina bajye bagerageza bayishyigikire ni byiza cyane kandi natwe biradushimisha biduteza ishema kuko n'iki gihugu kirimo abaturage bakunda umupira cyane w'amaguru iyo babona rero natwe ikipe yacu tuyihagaze inyuma umupira w'amaguru dushimisha bituma bumva yuko igihugu cyacu hari aho kigeze mu gukunda umupira w'amaguru football muri rusange.